amasuze kandi bifurize kugira ibihe byiza nanabaye ikaze mu gice cya kane cy'inkuru y'urukundo rwa Sheja na Garou. Inkuru duherukana ubwo Sheja yari amaze kwigarukira maze yakemeza gukundana nono ku mugaragaro na Garou. Icyo gihe muribuka yuko Garou twasize asomanye na Sheja, ubwo Garou yari agisoma Sheja. Nora yahise asakuza cyane ararira, bose baramureba nuko ahita agwa hasi bose barikanga nyagasani. Bwarije rero Nora aryamye aho ngaho kwa Garou. Sheja nawe yari yahagumye, gusa ariko Garou we yari yishimye pe. Ubwo muri aho kanya ku gipangu hahise haza Umari ariko aguma hanze, nuko Sheja aba arahamusanze. Umari ubwo yaje abaza Sheja ati, she ese ko wambwiye ko urahita uzi iwanjye, ubu ngubu wabikozera? Nuko Sheja ati, oma ni ukuri hano habaye utubazo twishi mitambura ukonza na Nora kandi yarwaye, ariko nago nakibagirwa yuko wantabaye pe. Iyo naza kukugira ubu ngubu wenda mba napfuye. Birumvikana ko ubu ngubu Garou aba ari mu gahinda. Nuko Umari yitonze cyane ati, ubu se urebye ubona Garou ari we muntu wenyine wari kubabara? Gusa ariko ibyo ngibyo reka tubireke, ariko ntihazagira umunsi n'umwe ugira ubwoba kuko ngiye mora ndi maso ku bwawe. Ni nayo mpamvu numvishe Nora na Grenda bakugambanira, ndavuga ni ngomba gukora uko nshoboye kose nkazagutabara. Ubwo niko kuba maso maze mbaho bagiye ndabakurikira kugeza ubwo nabonye ibyo bari bagukoreye. Nyagasani, ngira ngo muribuka neza yuko ubwo bari barimo bagambana Nora na Grenda, Umari yahise aza akababwira ati, ese uwo mugambi ko ari uwa babiri, nanjye mwakizemo uwa gatatu, ngira ngo murabyibuka neza. Icyo gihe yahise yijijisha kumva byose yari yabyumvishe, niko kuza gutabara Sheja. Sheja ubwo yahise abwira Umari ati, ni ukuri ndabigushimiye cyane Oma, kandi sinzi yuko nabura n'icyo nakwitura. Nuko Umari ati, oya She, icyo kunyitura cyo kirahari, ahubwo wewe urumva ushaka kunyitura koko? Nuko Sheja ati, yego rwose Oma. Umari ati, oke ndakubwira ibintu bibiri wewe uhitemo kimwe, ariko mbwira niba uraza kubikora utaranyumvira ubusa. Nuko Sheja ati, yego rwose Oma, ubu ngubu kuba ndi muzima ni ukubera wewe wanabaye, ese niki ntagukorera koko? Umari ati, oke ndifuza yuko uza kuba iwanjye nyagasani. Ubwo Sheja ahita yikanga, Umari arakomeza ati, cyangwa se ukareka tugakora ikintu kimwe ngiye kuba nagusaba? Ubwo umusore ahita amwegera aramubwira ati, nyine ukaba wakwemera yuko dusomana ukama kisi? Sheja ati, subwo urumva nabikora koko Oma, ntago naza kuba iwawe kubera yuko nta nubwo byaba byumvikana rwose. Umari ati, ubwo wemeye kuma kisi rero nyine dusomane sibyo? Sheja ati, oya ntago nshobora kubikora pe. Nuko Umari ati, none se kubera iki? Hari umuntu uri gutinya? Sheja, nyene yuko wirekura please sibyo? Ubwo ahita amufata aramubwira ati, basi binkorere pe. Muri aho kanya rero Garou yahise asohoka, maze Umari ahita atanguranwa ati, bebi ni ukuri bikore vuba ndagusabye. Sheja ubwo umutima yahise atangira kwivugisha ati, ni ukuri Oma, ntago nifuza kuba nakubabaza kubera yuko wamfashije urantabara, ariko nanone ntago ibi ngibi nabikora pe. Ese basi nkubwire ute yuko ubu ngubu nabaye wa Garou? Umari ubwo yaramurebye maze aramwegera agiye kumusoma, Garou ahita abaza Sheja ati, she uri hano kumbi? Sheja ati, yego Garou ndi hano, nyine ntugire ngo narindi kuguca inyuma pe. Garou ati, oya I know, humura rwose ndabizi yuko ibyo bintu utabikora. Ahita amufata akaboko maze Umari ati, ese Garou ibi ngibi bishatse kugaragaza iki? Kuba waza turi kumwe ukamufata ukamujyana, urumva kuko nta kintu bisobanuye? Garou ati, sorry man, gusa ari kunyine nanjye nari mukeneye. Umari ati, ariko wabonaga se hano ndimo ndifotoza, twari tukirimo turiganirira. Nuko Garou ahita abaza Sheja ati, none se Sheja ko numva ubundi Umari akigufata nka mbere ntabwo amubwiye yuko byahindutse wabaye uwanjye? Umari ahita abaza Garou ati, ushatse kuvuga iki? She nizere yuko ibyo numvishe atari byo? Sheja ati, nyine Oma nibyo ngiye na Garou ubu ngubu turakundana. Nyagasani, Umari ati, nari imbizi n'ubundi yuko Garou atazanyorohera, ese ubundi man
basuzangendo kugeza ryari? Kano kanya yibagiye ibyo nirengagije byose none urongiye koko? Gusa ariko naba nkabije kwitonda mani, wapi kabisa iki ngiki cyo noneho? Nago nakiyanganira pe. Reka nze nkwereke Omari none ongiye wanyawondiwe. Nyagasana umusore ahita agenda babaye cyane akubita gatoki ku kandi. Garu ahita abaza Sheja ati ese ubundi she, Omari aragukunda? Sheja ati ibyo ngibyo ntabwo mbyitayeho Garu, ahubwo icyo nyeneye umbwire ni iki waba warakoreye Omari. Ubwo maze garatangira abwira Sheja ati Sheja rero Omari turi inshuti kuva kera twigana muri segonderi. Yakundanye n'abakobwa batatu bose bakamwanga ngo kubera yuko abakobwa bose ari njye babaga bikundira. Nyina ahubwo njye natekerezaga yuko yaba yarabyibagiwe. Ubwo rero nawe ubaye umukobwa wa kane, ahubwo icyo mise mbona nuko azakuntwara. Nuko Sheja ati oya ni ukuri Garu, wivuga uko nguko, nawe ndi muntu nitayeho rwose uretse wowe. Kunu merewe wabuza ga indamfite watwaye byanjye urameretsa una masaha hadi cyunyuma z'umara arataha babaye cyane aragenda menagura ibintu byose. Umusore aragenda yahuza inzoga kukongwa inurore. Ubwo bukiye mu gitondo mara ajya mu kazi atavuga, yinjira muri ofisi yasangamo Grand. Omar yese abwira Grand ati sinjya mbura banyicira umunsi rwose kubera yuko nawe uzindukiye hano kuko ushaka iki. Nyagasi nubwo Grand ati kuko ese kuramutse uvuga nabi nta no kunsuza ubyutse nonganya. Omar ati hejuru yuko se washakaga kwica Sheja, urumva hari ikindi kintu twavugana nyuma? Gurenda ati ibyo ngibyo subiza ute? Umara ati ndabizi nyine mwabivuze numva, kandi rwose namenye yuko ari njye wamutabaye. Ese ubundi wari ugamije iki kugira ngo ngiye mubure? Gurenda ati Oma, erega urabizi yuko ubusanzwe ngiye ntari umuntu mubi, gusa ariko nyine kuva wambwira yuko umukunda sinzi ukuntu niyumvishe pe. Omar ati suzi ntuzi iki se nicyo utazi? Grand ati nyine Oma, urumva ese ubundi nicyo utabona? Omar ati nabona ibyo neretswe ariko njyewe cyangwa urakeka ndi mu mitima y'abantu? Grand ati aha basi nyine wimbwira nabi, gusa ari kumenye ko. Omar ati okay, sohoka rero nikorera akazi. Nuko Grand ati Oma, ntabwo nigeze ntekereza yuko wambwira aya magambo pe gutya. Omar ati Gray, mbabarira rwose pe mbabarira, ntabwo ndi muri mudu nziza, rero ikintu kiza ni uko wakwigendera byibuza nkabona amahoro. Nuko Gray ati ese nutagira amahoro turi kumwe uzayagira ryari? Omar ati ndi kumwe na Sheja. Nyagasani uwo Gray ati menya hari umukunda koko pe, ahari naribeshye nabonaga yuko unyitaho, maze ndagenda ndatwarwa ntekereza yuko nawe wenda ari uko bimeze waba unkunda gusa menye narayobye. Omar ati ushatse kuvuga iki? Grenda ati Oma, ndagukunda sinzi niba ubizi ariko ubimenye ndagukunda kandi cyane pe. Omar ati sorry Gray, urabizi ngiye nikundira Sheja. Grenda aramwegera abwira Omar ati Oma, ese basi ntabwo ngiye wankunda? Omar ati Grenda, icyo nicyo kibazo nanjye nzahora mbaza Sheja, kandi birumvikana sinagukunda mfite undi nkunda pe, gusa wihangane. Ubwo Grenda yarabaye nta kindi kintu akoze ahita asohoka. Nyagasani gatongo muri ofisi ya Garu hahise hinjira mama we ndetse ari kumwe na Sheja. Ubwo Garu ahita abaza mama ati mama ni amahoro ko muje hano? Maze mama agira ati yego ahubwo nari nje kukubwira yuko nshaka yuko uha akazi Sheja hano. Nyagasani Sheja ati oya nta kibazo nzasubira kwa Omari mama,
cyangwa se nshaka handi. Mama wagarabwira Sheja ati oya she wibyanga pe. Reka bagwa akazi hano ujye ukora rwose nuna bishaka ube mu rugo. Sheja ati oya nukuri pe ndumva bitaba ari ibintu byiza. Mama wagarati garu wowe urabyumva uterata mwana wa. Garu ati mama njye nta kintu rwose bintwaye ahubwo Sheja niwe urahitamo icyo ashaka. Sheja ati oya njye nzajya handi. Mama wagarati ariko si uyu mukazana we bitera genda ubuzani icyo kunywa. Ubwo Sheja ahita agenda. Sheja akimara kugenda Garu ahita abaza mama ati mama ndifuza kumenya impamvu y'ibi ngibi rwose kubera yuko wangaga Sheja. Mama wa Garu asubiza umuhungu we Garati n'ubundi ngiye nako Sheja mukunda kubera yuko umukobwa yemeye mu buzima bwawe na wundi ni Nola nawe Sheja ndimo ndamukorera ibi ngibi kugira ngo umunsi umwe uzabone we wanyawe. Garati ushatse kuvuga iki mama? Mama wa Garati Garu ni kenshi nakubwiye yuko ugomba kureka Sheja ntubyumve yewe ejo mwana teye intambwe ubu ngubu murakundana rwose gusa ariko icyo utazi ni gahunda uriya mukobwa dufiteho. Garati nsobanurira neza nyine mama. Mama wa Garu ati nyine Garu kuva kera Sheja zangahe inaha yavugaga yuko azatuma umukunda maze akazakurya amafaranga ubwo maze akakureka nyimara kubimenya rero byaranunguye cyane ndagenda ndamwanga gusa ariko numiwe umunsi nora yarwaraga kubera yuko naramusanze ndamubwirani ese wa mukobwa we waretse abantu bakikundanira kuko arambwira ngo nago yatuza atabonye amafaranga ashaka. Nta kindi kintu nakoze rero namuhaye amafaranga 300 ndamubwira ngo nagende aribwo cyagiye yagendaga ukagenda ukamukurikira nka kubuze. Icyo nshaka rero nuko wamukoresha maze yazakwiba ukazumva yuko mama wawe wenda hari rimwe nakubwije ukuri. Garati mama ikintu cyo nzi neza nuko ijana ku ijana Sheja atakora ibyo bintu uri kumbwira atanabitekereza rwose. Ibyo ngibyo bireke ntuzongere no kwishyura ntuzongere no kwirirwa wirushya umbwira ibintu nk'ibyo ngibyo kubera yuko Sheja ndamwizera. Mama wa Garati Garu baca umugani ngo uwanze kumvira sina nyina yumvira ijeri nawe tuzi umunsi umwe uzabona. Mama wababaye cyane ahita yisohokera. Garu yaracecetse aratekereza cyane. Sheja nawe abaraje abaza Garati none se mama wawe yahise agenda. Garati mureke ahubwo icirano twiganirireho gato. Sheja ubwo yaricaye maze abaza Garati sheri ko atari gutya wari umeze bigenze bite. Garati meze neza nta kibazo sheri ahubwo se mbwira umunsi ugenda n'iki cyari cyabiteye. Sheja ubwo arabeshya ati numvaga nshaka kugenda nkareba mama wanjye. Garu arivugisha mutima ati bivuze ngo mama arambeshye narimbizi rwose gusa niyo ahandi sineze kumureka pe. Ahita asubiza Sheja ati nibyo aho kanya Grenda nawe ahita yinjira arimo kurira. Garu ahita abaza Grenda ati Gre ubaye iki? Grenda ubwo ahita yicira ngo umune bimaze arimo kurira cyane ahita avuga ati ibingibi byose n'ubundi ni ukubera Sheja iyo ataza mu buzima bwacu ntabwo mari abanyanze nta kindi kintu bakora usibye kuza bishinze ku bahungu babakunde gusa. Ubundi gutwara Garu ntabwo byari biguhagije. Umari uramubaza iki ubundi Sheja? Umari Karu wanjye uramubaza iki nyagasani? Ubwo Garu ese yegera Grenda arambwira ati Gre tuzi uvuge neza icyo ubaye sibyo? Ubwo Grenda ati Garu kubera Sheja Umari aranyanze arambwiye ngo niyankunda kandi njyewe ndamukunda ntabwo nabo rwose namufite. Ni nayo mpamvu hagati yanjye na Sheja hagomba gupfa umuntu umwe byanga byakunda nyagasani. Umukobwa ahita ahaguruka aragenda afata Sheja atangira kumunigagura ahita avuga ati Sheja ngenda kwica niwe rwose utuma batankunda nyagasani. Garu aragenda ahita amukurura batandukanye aramubwira ati Grenda areka ubucucu nk'ubu ngubu urabona ibintu urimo koko nta n'isoni uribeshye ukongera ugakora kuri Sheja turahita tubonana. Grenda ari warakaye cyane ati navuze ngo nadapfa ngenda apfa. Aramwegera nanone aramuniga koko maze Sheja n'umujinya mwisha ahita amusunika undagwa hasi aramubwira ati Grenda mbabara rwose nawe warengereye cyane ese ubundi nigeze mbuza umari kugukunda? Ubwo Grenda yagumye hasi niyinyeganyeza nyagasani. Garu atangira gukomakoma Grenda ati Grenda
Grenda ubwo baramukanguye biranga shijagira ubwoba ubwo mukumucyura mu rugo dore ngo mama we mazarasararasizora ubwo byihuse cyane ugaruye ihutira kwa Omari aho yakoreraga ahita yinjira Omari abonye garu buryaje yihuse ati we bite kunteye bigenze bite garu yahagira cyane ati mane mfasha nuko imana mfasha kabisa sister wange arwaye cyane kare ndakeka uramutuje yahitakira nuko Omari ati ngese ndi muganga hadi buni sister wawe ninde ko numva ntamuzi garati hasimani wajure kiyo mikino nk'iyo ngiyo ndabizi nyine warabaye cyane gusa naje nyine nkunda sheja man ndamukunda cyane kandi rwose nta nubwo nari nzi uko nawe umukunda ese ubundi byo ngibyo man byatuma babaza Grenda aragukunda man urabizi basi mfasha please Omari ati garu ndaza nyine gusa kuri kondisi imwe garati nta kibazo kabisa man nta kibazo mbwira Omari ati nyine ngiyewe sinzi niba warabujije sheja kugaruka gukorera hano gusa ariko ndagira ngo uzatume yongera kugaruka gukorera hano niba utabyemera agenda ntutume mvuga menshi garu yihuse cyane ati nta kibazo rwose azaza mani Omari arivugisha mu mutima ati garu unyihanganire gusa ngiyewe sinakihangana pe igishoboka cyose ngiye nzagikora ariko sheja mubone kandi ngomba guhera uyu munsi kuba yemeye yuko sheja azagaruka akaba yagaruka gukorera ahangaha n'iryo kosa ryonyine uzicuze mu buzima bwawe kugeza upfuye nyagasani atahari uri handi samukundusha ariko ntabwo wandusha ubwenge ku buryo wantwara sheja ndeba rero ndakuziye umwe muri twebwe agomba gupfa maze undi akabaho agatsindira sheja nyagasani garu ati tugende se man uri ready Omari ati yego tugende Tinze baragiye bagirayo bahita binjira mu cyumba Grenda yari aryamyemo mama wubwo yari yicayeho ngaho na sheja nuko Omari na garu bahita binjira mu cyumba mama wa garu ehise abwira Grenda ati Gre dore Omari washaka garaje Grenda ahise afungura amaso ahita abaza ati Oma uraje Omari ati yego ndaje ko duherukana uri muzima se byakugendekeye gute Grenda ati ibyo ngibyo ni wowe ubizi Omari ati oke garu muduha akanya gatoya garu ahita amubwira gake ati oma mbabarira rwose n'ukuri ikintu kibabaza Grenda mushiki wanjye bahita basohoka Grenda abwira Omari ati oma koko wari ukomeje ntago wankunda Omari ati gre ese ndamutse nirengagije yuko nkunda sheja urabona kuko nagukunda n'umutima ugira sinumva ukuntu utekereza kuba wakora ibintu nka biriya byo gushaka kwica umuntu koko ese waza kugira ikintu kimubaho uza abantu bose wari kubuteje agahinda garu nanjye ndetse kandi utibagiwe na nyina ibazi nawe pe abantu twese wari ugiye gushyira mu gahinda Grenati ese nari kuba nakora iki kindi koko Oma wambwiye yuko umukunda kandi nago nari kubyihanganira pe nari nahisemo kumushyira kure cyane ukamubura ndetse nagara akamubura agasubirana na Nola none se nawe Oma we hari icyo utakora ngo ubone ukunda Omari ati yego ndabyumva ariko nuzongera biriya bintu ntago ari byiza Grenda ati Oma nago natuza nzi yuko ukundana na sheja Grenda ati Oma nge nago natuza nzi yuko ukunda sheja njyewe icyo nkeneye nuko ukunda njyewe uko ndabizi warankundaga byahindutse umubonye erega nago ndi umwana mubi kandi urukundo wifuza nirwo nanjye mfite Omari ahita yivugisha mutima ati Grenda kugukunda byo ntago bishoboka pe kubera yuko nanjye nago nabaho nafite sheja gusa ibingibi ngomba kubyemera ndabizi bizamfasha ngire ku byo nshaka rwose ahita abwira Grenda ati okay Gre ngaho tuza guhera ubu ngubu uyu munsi ndu wawe nyagasani Grenda ahita yishima cyane aramuhobera maze ako kanya hanze garu aba ari kumwe na sheja garu aba arimo kubaza sheja ati sheja sinzi niba wishimiye ibyo mama yavuze gusa ariko ugomba gusubira gukorera kwa Omari sheja ati kubera iki se sheri garu ati nyine niko mbyumva pe wowe se hari icyo bigutwaye sheja ati ntacyo gusa ariko njye ntago mbishaka
garati basubyihanganire nyine uzasubireyo kandi wigire imungenge ndakwizera. Sheja ati okay, nta kibazo gusa nyine ngomba kujya gushaka inzu mbamo kuko nago nagoma hani wanyu, ikindi kandi nago nasubira kwa Nola kuko nago nzi yuko twaba tubanye neza. Garati ndabyumva gusa nyine na mpamvu yo kwivuna mfite inzu yanjye, ndumva ugiye ukayibamo byaba byiza kurushaho, ariko nyine washaka n'umukozi kuko ni inzu nini cyane. Sheja ati nzaza na mama wanjye tubane, ahubwo reka njye kureba uko Nora ameze kuko ntiyigeze abyuka na gato. Ako kanya Mari ahitaza. Sheja abaza Omar ati Oma bigenze bite? Omar ati Grenda ameze neza, nta kibazo ariko nezere yuko nawe ejo uzaza mu kazi. Sheja ati cyane rwose. Ubwo Garou ahita abwira Sheja ati ndaje, ahita agenda gato. Omar asigara na Sheja. Omar aramubaza atari koseshe, kuki uri umwana mubi? Kubwira yuko ngukunda unyumvira ubusa, ariko Garou navuga umwumve vuba. Ese ni icyo andusha, ni icyo azaguha ubona ngiye ntaguha? Amagambo ye gusa tu yatumye umukunda. Sheja ati Omar nta mpamvu yo kuvuga gutyo kubera yuko nawe urabizi yuko urukundo rujya hano rushatse, rero icyo namukundiye cyose kireke kubera yuko niwe nishimira. Umara ati aha ubuzwe nandi, gusa ariko sinzi niba uzi yuko umunsi umwe uzaba uwanjye. Ubwo se mu buhe buryo? Umara ati njye nizere yuko buri kimwe gishoboka, rero bitinde bitebuke finali uzaba uwanjye, ahari wenda harabaza apfa bakatubera igitambo. Gusa ariko nyuma y'ibyo ngibyo Sheja azabuha Omar tu. Ubwo Sheja ati reka tubitega amaso gusa nyine mu gihe nyireba Garou, ibyo ngibyo ntubyitege. Omar ati nta kibazo, ese ejo wazanciyeho ugiye mu kazi? Nuko Sheja ati kugira ngo se bigende bite? Gufite imodoka yawe, nzaba ngucaho ngo bimare iki? Omar ati nyine ndabishaka tu, wowe uzanciyeho tujyane mu kazi kandi ibyo ngibyo si ibintu bigoye. Nuko Sheja ati okay, nkuko ubyifuza nta kibazo. Ubwo arakiye mu gitondo cya kare Garou ari muri dushe, mama we yahise yinjira mu cyumba cye acunga, maze ahita afata amafaranga yari ari aho ngaho aragenda yinjira aho Sheja yari yaraye ayashyira mu isakoshi ya Sheja. Nuko haciyemo iminota runaka, Nora ahita yinjira muri salo araza aricara. Ubwo bidatinze Sheja amuzanira icyayi, ari nako kandi Garou nawe yari arimo kuza ava kwitunganya. Ubwo Sheja abwira Nora ati ugomba kunywa kino cyayi kubera yuko nijoro wanze kurya. Ubwo ahita amuhereza aramubwira ati ngaha kirunywe. Ubwo Nora n'umujinya mwinshi yihuse cyane yahise akimusukaho undi arikanga. Garou yahise aza yihuta cyane ati Nora ibi ngibi ukoze ni ibiki? Ahita abaza Sheja ati babe umeze neza? Sheja ati nta kibazo umeze neza kandi wirenganya Nora, mba ndimo kwishyura ikiguzi cy'uko nagutwaye nta kundi. Garou ati oya ntabwo ibi ngibi ariko ari ibintu pe Nora, gira utahe n'iwanyu rwose kandi n'ubundi nta kintu urimo urakora hano. Ubwo Garou yahise areba muri telefoni ahita avuga ati bwakeye kanigendere. Ubwo Garou ahita abaza Sheja ati none se Sheri mama we yamubwiye yuko ari njye urajya kumufata? Sheja ati yego namubwiye. Garou ati okay noneho rero reka nshaka ukuntu ngenda, ari na kaba arimo kureba mu ikofi ye maze abura amafaranga ahita avuga ati ubuse nyarambitse hehe, ahita yinjira mu cyumba. Ako kanya mama wa Garou yahise aza ati Nora umeze neza? Nora ati yego meze neza. Mama Hagarita areba Sheja aramubwira ati kano gahinda Nora afite umenye yuko ari we wabiteye, gusa ariko witegure yuko uzabyishyura gake gake utangire kwibaza ngo wajyaga hehe, ikindi kandi nkeneye amafaranga yanjye nyagasani. Garou yahise aza maze ahita abaza mama ati mama nta mafaranga yanjye ubonyera, nari nayashyize ari mu ikofi none ndayabuze. Mama Hagarita ati aha uru rugo si rwamo abantu benshi bangana gutya, wamenye amafaranga agiye hehe? Garou ati ibaze yuko ari amafaranga 180 yose, uzi yuko nayabikuje ejo, ubu se yaba agiye hehe? Sheja ati ehe warebye neza se Sheri?
Garati cyane pe. Mama wa Garati garo. Erega nawe uyoberwa uwamwibye ahubwo uyoberwa hamuhishe. Tuvuge se kutazi uwabikoze. Mama wa Garo ahita afata yashakoshi ya Sheja, ahita abaza Sheja ati ubusuraza guhakana ibintu gute niboneye. Ubwo arimo arakuramo ibintu byose ajugunya hasi, dore ngo amafaranga aratakara, Sheja disi umukobwa w'intama arikanga, Garo nawe arumirwa nyagasani. Nuko mama we ati hari ikindi se wiboneye? Ko yavugaga yuko sinayafite yangaya niki? Singaya yaragifunze neza. Niko se mukobwa mwiza we, kumbe muri n'abajura. Nyagasani Sheja disi ubwo yaraturitse ararira cyane, aravuga ati njye ntago nayibye, nta nubwo nari mfite amafaranga angana gutya ahubwo n'umuntu wabikoze byanga bikunda. Ubwo Garati inde? Ninde watinyuka gufata amafaranga akayashyira mu isakoshi yawe? Mwaba se mupfiki? She, bino bintu ntago nabigukekeraga pe, ntago nzi yuko uri umujura. Ubwo mama wa Garati njyewe nkeneye n'amafaranga yanjye 600 naguhaye. Nyagasani Garati she, ntago wambwiye yuko wagiye ku bushake? Ese uri umukobwa nyabaki ukora ibintu nk'ibi ngibi koko? Amafaranga yanyu ati nayaguha, ariko ntago ari ngombwa yuko unyiba ukanabihakana koko? Sheja ni ukuri byambabaza cyane, ndamutse narakwibeshyeho. Ubwo Sheja disi arimo kurira ati ni ukuri Garo. Atarakomeza Garati amubwira ati ceceka aho ngaho, ntago nkeneye kukumva, rekeraho ngo no kwiriza se nyine. Ubwo se ushaka gukomeza kubihakana kandi mbyiboneye? Mama wa Garati Garo tuza mwana wanjye, Sheja nawe rwose akoze ibintu bitari byo pe. Ahubwo atarakomeza, Sheja muca mu ijambo ati namaze, wowe ukoze neza baguhembe di, kandi shima ibyo yashakaga birabaye ubigezeho. Umukobwa disi ahita asohoka agenda arimo kurira ababaye cyane. Garo yahise abwira ati mama ntago nabyizera, ese nibyo koko kahise agenda? Basi reka mugarure. Ubwo agiye kugenda nyina ahita amufata aramubwira ati nta magufwa yiruka inyuma y'imbwa di, igihe cyose imbwa niyo yirukanwa inyuma y'amagufwa, mureke nta bujura dukeneye mu rugo rwacu di. Ubwo Sheja yaragiye ariko disi ababaye cyane, aragenda ageze kwa Omari. Mwibuke yuko yagombaga kuza kumureba maze arakomanga, undi araza aramukingurira. Nuko Sheja arinjira. Omar ahita abaza Sheja ati umeze neza? Sheja ati Oma gira vuba tugende wimbaza byinshi. Omari yahise yinjira mu cyumba maze abwira Sheja ati nta kindi kirori nakora rwose she, ahubwo rwose ngirira vuba uzumfashe unkirira se mu nkweto ngire vuba. Nuko Sheja ahita asubiza Omar ati Oma njye ntago nje kuba umukozi wawe hano. Ariko yivuga yinjira mu cyumba afata inkweto atangira gushyiramo rasi. Ubwo nina akababwira Omar ati nyine ngaho wewe wambara. Ubwo Omari arasohoka gato yagahagarara ku muryango akareba Sheja, akivugisha umutima ati she, ni ngombwa ko ibi bintu mbikora kugira ngo nkubone nyagasani. Sheja ubwo aramureba akabwira Omar ati subwo ngubwo urandeba iki wagiye ukambara? Omar ati she ndagukunda pe. Ahita afunga urugi n'urufunguzo ararubika nyagasani. Ubwo Sheja abaza Omar ati Oma kufunze urakora ibiki? Omar ati she mu by'ukuri sinabasha kwihanganira kukubona ukundana na Garo, rero ngufungiranye mwahangaha ngo uzavemo wemeye kubana nanjye kandi umbabarire rwose kubw'ibyo ngiye kukukorera nyagasani. Ubwo Sheja yaguye mu kantu ahita abaza Omar ati Omari wasaze, fungura nigendere se nyine cyangwa mpamagare Garo aze mubonane. Omar ati Sheja ni ukuri unyihanganire, nta bundi buryo nabikoramo usibye ubu ngubu. Ubwo Omari ahita agenda amusiga aho ngaho. Sheja yasigaye ahamagara Omar ati Omari. Ubwo arebye telefone yarayibura, umukobwa arasakuza cyane arimo kurira, Omar arigendera atabyitayeho nyagasani. Ubwo ako kanya muzi ibyakurikiyeho. Anga ni igice cya kane cy'inkuru y'urukundo rwa Sheja na Garo irangiriye.
Reka nizere yuko tuzasubira mu gice cya gatanu tumenye ibyakurikiyeho. Njye nitwa Alpha Sam, reka nizere yuko abaje kana kuri bute subscribe niba rubwamigize kuri YouTube channel yanjye nitwa Alpha Sam. Kugira ngo tuzacikwa nino nkuru y'urukundo rwa Sheja na Garutse n'izindi nkuru mbagezo z'urukundo. Andika igitekerezo cyawe muri comment tubwire uko wumva igice cya gatanu kizagenda. Wibuke kandi ukana kuri bute ya like na share kugira ngo ubisangize abandi bantu. Ndetse kandi igitekerezo cyawe ni ingenzi kugira ngo tumenye inama cyangwa se ubutumwa urimo urakura muri no nkuru. Njye nitwa Alpha Sam, uko nimaze kubabwira, like, share, subscribe. I love you guys.